uko twagiye tubaho nuko tugenda duhana amagambo. Turareba turavuga tuti mu bana bacu murabona ko duhaye dukura, ariko harimo icyuho, harimo ibibura. None ibyo bibura turagira ngo tubiganireho tuze kubyemezanya. Muri abo bana badutega amatwi turavuga tuti dukeneye abakamisha, dukeneye abazoza ibyansi, dukeneye abazahira icarire c'inyana. Ati rero ubwo bimeze gutyo turagira ngo muri mwe umukuru mu bandi, uwo natwe twabonaga ageze igihe, turavuga ati KIMAZI ni wewe duhisemo nk'umuryango, tugiye kukubakira uve mu bugaragu ube umugabo ujye mu bandi bagabo, nawe wandikwa mu gitabo c'abagabo b'umuryango. KIMAZI arabitwemerera, abitwemereye turamurangira, turamubwira tuti mwana wacu tugira aho tuzadukura, tugira abo tuzadusaba, tugira imfura tugana zikatwumva, ugende uje kurambagizayo, nugerayo ubu uzashima muri abo uzaza utubwire tuzajya kumugusabira. Umwana yaragiye iminsi idatinze aza guhura n'umwana wo mu rugo rwayo, aramushima babiganiraho, aragaruka aratubwira ati nashimye umugeni kandi namusanganye imico myiza, namushanganye za ndangagaciro zose mwagiye mumbwira. Amutubwiye twumva nibyo, twumva ni hahandi n'ubundi twari twamurangiye. Aratubwiye ati ndimukajye munsi y'inzira, muzayoboza inzira, muzajye kwa Karangwa, ni umubyeyi nkunda, ni umubyeyi ugira umuco, ni imfura itaguhemukira, ni imfura mugendana ntigusige, ni imfura musangira ntigucure, ni imfura yujuje ibyangombwa. Haba n'umuco mwiza, cyane cyane twebwe nk'abakuru tureba umuco tukawushima, kuko umuco niwo ugize umuntu. Atubwiye rero turavuga tuti izo nkuru nizo, reka tuje gusaba irembo. Twaje tuje gusaba irembo, dusabye irembo, dusaba irembo risohoka nk'umugeni rikinjiramo inyambo. Irembo muraryugurura, muduha ikaze, turinjira turashika, tubabwira ikitugenza, timwatinze, muravuga muti nibyo rwose kwa Muhinda dusanzwe tubazi turaziranye, ntaco twabima. Tubugururiye irembo kandi turabashimiye. Intumwa zacu zaragarutse, zigaruka zishimye, zitubwira amakuru, natwe turishima. Turavuga tuti harakabaho umuryango, harakabaho ziriya mfura. Nuko mfura nziza, mfura ya data, turavuga ati rero ubwo bakwemeye irembo, nanone titwareka kujya gufata irembo. Dufata gaju, turavuga tuti reka tujyane gaju, inyana y'ishashi y'igaju ijye kwa Karangwa uje gufata irembo,
nejo bundi abazahabona iyo nyana bazamenye ko ari inyana y'ifatarembo ry'umugeni. Twaraje tugezeyo barugurura irembo baracanira, gaju irabira barayicanira rwose, igicaniro kiraka. Muduha ikaze mutubwira ko muyakiriye kandi muyishimiye. Nuko ubwo rero yaragarutse nanone atubwira ko gaju bayicaniye, turavuga tuti ni byiza, ariko kuko twari tugifite nyine ubwo bukene n'ubwo bukehwa, dushaka uwo mumararungu, dushaka umukamisha, dusezerana ko tuzaza. Muhinda aratubwira ati nimuhaguruke mwese uko mungana, mugende muje kwa Karangwa. Aba rero ubona imbere yawe nabaje bakugana, nabaje bagusaba, baragusaba umumararungu, baragusaba zoza inkongoro, baragusaba umukamisha, baragusaba izindi mbaraga zitari zo kwa Muhinda, baragusaba umukazana. Muri abo bakobwa bawe umuhungu yaje agana, yaje atubwira, hari uwo yashimyemwo, ubwo nuza kumumbaza ndamukubwira. Ariko yaduhaye n'inzoga, aratubwira ngo iyi nzoga muyitwakirire, muyidushimire, muyiduhereho ijana n'ijambo ryiza ry'urukundo. Ahasigaye akaba ari uko twavuga, natwe tuzakomeza tubatambire, tubasekere, tuzobavuga neza, aho mutari tuzohababera. Ahasigaye musabwe mubyara. Murakoze cyane. Iyo cyane ba nyirasenge bahari, nabo ubwabo abakobwa, umukobwa usabwa hari, ariko keretse naba ntagize amakuru yose, ariko ari nyirasenge wa Ange w'inshuti ye cyane, ari Ange ntibahari kuko nari mperutse gutuma Ange kumusura. Ntabwo twari twiteguye ko muzaza gusaba vuba mu bakobwa ngo musabemo na Ange. Turabijyaho rero inama n'abakuri hafi batubwira uko babyumva, niba twakomeza ibikorwa byo gusaba Ange cyangwa mwasaba undi, kuko dufite abakobwa benshi murabizi kandi beza, kandi umuryango wacu urabakunda, namwe murawukunda, uwo twabaha nawe mwamwakira. Icya kabiri ni gahunda wakomejeho, abantu barashima, nako barishima kubera ko bashimye ibyo bakoze. Iyo mwene data yabibukije ko turi mu gikorwa cyo gukomeza kwishimira intsinzi twagezeho yo gutora umukuru w'igihugu, kwitorera intumwa zacu, hanyuma abantu bicira ijisho uti hariya hari nyamara n'intumwa, amashyi araboneka y'urufaya. Mwakoze cyane. Ibyo nabyo birimo akantu. Ubu murora twishimiye intsinzi, turimo turategura ibikorwa byo kurahira, hagatangira imirimo. Imirimo ntishobora gutangira tutararahira, tutararahiza abatowe. Mubirebe nabyo neza, mwumve ububasha dufite tutararahira, mumbwire. Gaho ngira inama bizima n'abakuri hafi, tuganireho akanya gato, hanyuma ibindi turasubizanya. Murakoze cyane. Murakoze. Muganiriye neza, ariko ndagira ngo nanjye nunganira Bizimana, umuryango wacu tubanze tugushimire ko uvuze uti Ange arahari, ariko
hari aho nabaye mutumye gusura nyirasenge ariko ntacyo muhinda yavuze umubiri ngwino ukeza dukesha ibirori umuhorake yuje mu bagukunze. Muraho neza, muraho neza, muraho namwe, muraho. Anje mubyeyi yaragufitiye ubutumwa bw'umuryango, ndagira ngo sabe basaza bawe kandi ukunda babanze bagushyire data akubwira ubutumwa bw'umuryango, hanyuma izindi gahunda tuze kuzikurikiza. Umubyeyi umwanya n'uwanyu. Batigira umugabo ati ndamushimye. Abantu bari aha bose urabazi, banza upepera bari aha ku ruhande. Mwakire Anje, ababyeyi ntago numva ko mwabimenye ko yaje. Urakoze cyane na ruriya ruhande. Amashyi ni makeya bagakwiriye Anje. Yego yego rwose. Abantu bari aha abanyemo benshi uzi, abanyemo benshi uzi ahagana hehe? Ku mpande zose abanyemo abantu uzi. Nuko ukurora rero turaha, abana harasa neza, harakeye, ni ibirori. Twagize abashyitsi baturutse mu muryango wa Muhinda, barangajwe imbere n'umusaza Bizimana. Ugomba kuba warumvise iryo zina kuko mu minsi ishize hari intumwa batumye baradusura z'umuryango wa Muhinda, badusaba irembo ry'umugeni n'inka, turaribemerera. Bamaze iminsi ubona n'inyana y'igaju bayita inka yo gufata irembo. Uyu munsi bazinduwe no kudusaba umugeni ari benshi. Babanza kudusaba umugeni, twumvikana ku ihame ryo kubaha umugeni. Tubyumvikanyeho batubwira ko umugeni basaba ari wowe. Kubera ko tutari twabivuganye kandi ari igihe basabwaga, nabanje kugira resistance. Ngisha n'inama abavandimwe abasaza turi kumwe hariya, nza gutegwa nuko Bizimana n'umuryango wa Muhinda ari abantu b'inshuti zacu dusanzwe tuzi. Ngeraho ngisha n'inama abatante. Ntago nibuka ijwi ry'uwavuze neza ko abizi ko uhari kandi ko umusore batubwiye basabira wigeze kumubwira ko muzi ko mukundana, atari ko ati mushatse mwamutanga. Ubwo mugiriye ibanga ntago mvuga izina rye, ariko ndagira ngo menye ko nawe uzi umusore witwa KIMAZI Jean. Uramuzi? Uramuzi? Yego ndamuzi. Uramuzi. Twagutanze rero tumaze kugukosha. Turagukunda urabizi. Ariko twaguhaye inshuti zacu. Ubwo umbwiye ko uzi na KIMAZI Jean unamukunda, twagize neza twagize nabi. Nagize neza cyane. Amashyi menshi, amashyi rwose. Bizima. Karame nshuti. Gejuru rero uze hafi. Ibiganiro byiza twagize, ibiganiro byiza imiryango yagize, ubutumwa bukomeye bwakuzinduye n'umuryango mwazanye. Wumvise ijambo ribwunganiye.
Thank you.